rekara no dutangira igikorwa cyacu ndaza gusaba protocol twihuta dutangira igikorwa cyo gusinya amasezerano ndaza gusaba protocol ko yatuzanira amasezerano ku mpande zombi kugira ngo batangire igikorwa ku mugaragaro basinya amasezerano mwizina ry'abagize association Rayon Sport aribo banyamuryango ba za fan club mwizina ry'abagize komite nyobozi komite ngenzuzi na nkemurampaka bya association Rayon Sport mwizina rya abakozi ba Rayon Sport FC mwizina rya bakinnyi bose ndetse n'abakunzi ba Rayon Sport aho bari hose ku isi mbanje kubaramutsa muraho na mahoro twishimiye kubana namwe muri iki gikorwa cyo gushyira umukono ku masezerano y'ubufatanye hagati ya association Rayon Sport na Skol Brewery Limited iki gikorwa cy'uyu munsi kigamije kongera amasezerano yarasanzwe hagati y'impande zombi nkuko mubizi ubu bufatanye hagati ya association Rayon Sport na Skol bwatangiye guhera mu mwaka wa 2014 ni ukuvuga ko hashize imyaka itandatu tukaba uyu munsi twishimiye ko ubufatanye bugiye gukomeza kugeza mu mwaka w'imikino wa 2022-2023 tukaba twishimiye kubamenyesha ko ubufatanye bukubiyemo ibice bigera kuri bitatu ari byo amafaranga ibikoresho by'ikipe n'ibikorwa remezo bizakoreshwa n'ikipe ya Rayon Sport FC tukaba dushimira umufatanye bikorwa wacu Skol ku rugendo rw'iterambere ry'umupira w'amaguru mu Rwanda by'umwihariko iterambere ry'ikipe ya Rayon Sport FC turakangurira abakunzi ba Rayon Sport FC aho bari hose mu mujyi wa Kigali mu majyaruguru mu majyepfo iburasirazuba n'iburengerazuba gukomeza kuba abafatanyabikorwa ba Skol muri uru rugendo rwo guteza ikipe y'amaguru imbere harakabaho Rayon Sport harakabaho Skol vive Rayon Sport vive Skol murakoze cyane Imana ibahe umugisha. I excuse myself, I will be speaking English, President. Yeah, okay, no problem. So, feel free. We understand each other, isn't yeah. it? Yes. Okay, what I would like to say, we are now 7 years in contract with Rayon Sport, and over the last 7 years we have a lot of heights and a few lows. We became champion, we won a few cups, and the lows were a bit the troubles that there were to structure the team and to grow. Now, sponsoring a team is a partnership, and a partnership is characterized by three dimensions. First of all, there should be a win-win situation. There should be a win-win for Rayon Sport, and there should be a win-win for Skol. Okay, the win for Rayon Sport is the financial support that they get. The win for Skol is that people consume our beer. Okay, so that is the first dimension of a partnership. A second dimension of the partnership is transparency and integrity. That there is clarity in when we support that. The funds are correctly used, okay? And a third part is sharing together a long-term vision where to go with the club, okay? Now, in the past, there were quite some win-lose situations, I would say. And we had some corporate governance issues with Rayon Sport. And that's why it has taken a bit of while over the last year. We from the management from Skol Brewery, we have been taking the time to analyze the financial situation of Rayon Sport and the financial needs of the club.
At a certain moment, there was talks about that situation of 800 million. In reality, I can tell you that is not completely true. Okay, but then during this period over the last year, we were also confronted with this COVID-19 situation. And we from school, in the meantime, we tried to do all our best to help the club forward. But in reality, during this COVID situation, we are not really in a win-win situation. The reason being that the bars are closed, people cannot really drink our beer, and there are no mass events allowed. There are no matches with public and fun. Okay? But in spite of this COVID-19, we continued our discussions and our negotiations, and we got convinced that the new management deserves to have great support, and therefore we agreed to significantly increase our support to the club. And as we showed in the dummy check, our support values more than 200 million Rwandan francs per year, partly and let's say mostly in cash and partly in natura, in support. Okay. Now, the cash goes hopefully to pay decent salaries and to have transfer money to attract good players. And the Natura, we give equipment to the club, and we are investing in developing the infrastructure. Okay, so now we came to a good deal. Now we have just signed these eight pages deal. We are very happy about it. I would like to thank, obviously, the new management to have agreed to this win-win situation. I would also like to thank a few people from former management that have prepared the ground. And I'm not going to mention their names, but I think that they know who we are meaning. We think that the means that we have given now to the club should help Rayon Sport to make Rayon Sport great again. I think this support will not solve all the hanging issues with Rayon Sport. I don't think that this support can wipe out all the past completely, but I think it's a big step. And we trust this new management. Our president Jean-Fidel Ouayezu, the vice president Jacques Kayasire, the second vice president Roger Ngoga, and the treasurer Olivier Nahiro. Thank you very much. We have a win-win agreement signed. We have written a number of clauses on transparency and corporate governance. We share together a long-term vision that will valorize the club. Now, our ambitions are obviously that the new management presents, and they have presented a strategic plan, and that they will build now the foundations for a club that will shine not only in Rwanda, but also on the whole African continent. Okay? Now, this is very ambitious. We have reinforced our agreement for 3 seasons. I would warn everybody, maybe this season will be a difficult season. So I would ask to all the supporters to stick to the team. We need the supporters to support Rayon Sport. And I think Gikondero, that means for better and for worse. Okay, it's like in a wedding. And if we go through a difficult season, and I expect this, I don't expect us to be champion this year. Okay, but the supporters should stick with us. The team needs you. The management needs your support. And school needs you. So, supporters, please stick with Rayon Sport. Gikundiro. Umuyobozi mukuru wa Skol arakoze cyane. Wenda mu ncamake ndaza kunyura muri zimwe mu ngingo agarutseho mu ijambo rye ubwo yatangiraga ashimira
cyane cyane ashimira ku byagezweho muri ano masezerano ariko agarutse ku ijambo rikomeye cyane aho avuze ko ano masezerano ari win-win ni ukuvuga ngo ni intsinzi ku mpande imwe ndetse no ku ntsinzi ku rundi ruhande nimba ari intsinzi ku iterambere rya Rayon Sports no ku ruhande rwa Skol ni intsinzi kuko turasaba abafana ko bakomeza kunywa ibinyobwa bya Skol iryo jambo yarisubiyemo niyo ntsinzi ku ruhande rwacu Ku rundi ruhande yagarutse uburyo amasezerano ateye ko harimo igice kigizwe n'amafaranga ndetse hakaba harimo n'igice kigizwe n'iyo byo yisengo ni natil cyangwa se inko cyangwa se ubufasha bukubiye mu bikoresho ndetse n'ibindi harimo ikibuga kiri ari hepfo ndetse n'ibindi bikorwa Rayon Sports ikoresha birimo ari hepfo birimo n'amacumbi ariko yongeye gushimira cyane komite nshyashya iyobowe na Jean Fidel ayishimira ku byo tumaze kuba twageranaho kuva batangira ndetse yongera kuyishimira amajoro n'amanywa baraye kugira ngo ano masezerano abashe kuba yagerwaho igice cya nyuma soreje hari icyo cy'abafana yagarutse ku ijambo gikundiro ati iyi shampiyona nubwo twasinye amasezerano y'imyaka itatu ariko ino shampiyona ishobora kuzadukomerera ariko hamwe n'abafana birashoboka yuko twagenda tumeze neza cyane yasabye abafana cyane uko izina gikundiro risobanuye ibintu byiza niko n'abafana bakomeza kugaragaza ibyiza kuri ekipe bakagumana na ekipe cyane bakayishyigikira ndetse bakanagumana na Skol cyane bakomeza kunywa ibinyobwa bya Skol impande zombi rero reka dushyigikirane turebe yuko uko twaraye amajoro kugira n'amasezerano agerweho n'umusaruro ku mpande zombi twayawubyaza murakoze well football is the number one sport in Rwanda and Rayon Sports is, to our understanding and to our love, the number one team in Rwanda. What we expect from the management in return for us having increased is a good governance of the team. There have been a lot of issues in the past. If we have a well-structured team, that has a sustainable long-term future, that is what we expect. And build a good base to develop young players, that they can, Rwandan players, to be able to shine everywhere, not only on the, let's say, the Rwandan platform, but also on the continent. And what we expect in return, in reality, when you sponsor a team, it's an association of image. People love Rayon Sports because it touches the deepest of their hearts and the deepest of their emotions when it goes well. And when it goes wrong, it also touches their emotions. And this love for Rayon Sports, if this is transferred to the love for our beer, we are very happy. Okay, so the only thing we expect from the team and the management is build the right fundamentals, and I think if once this is in place, the results will follow. We don't expect this, as I said already before, that we are in the next coming months going to become a champion. I think there are too many things that need to be settled first, but the results will come in the next few years. Okay, and without details in principle, we never really give details about how our relationships are structured. But I think that both parties are very happy about what is in there. We have our infrastructure here that we are going to develop further. It can become a base training camp for Rayon Sport. The pitch has the surface of FIFA recognized pitch. In reality, there are some official matches that could be played here. That is mainly it. And I hope that we are not connoisseurs of football. We don't know how to detect good players, and we don't know how to coach players to become better. There are specialists for this. And I think important that Rayon Sports detects these people and that they are able to develop them to get to a higher level. Okay, and that's why we are in a relationship. Okay, and I would only like to end this
if people, supporters, if they love Rayon Sport, we would love them to love also our beer. Imyaka irindwi Rayon Sport ikorana na Skol na komite zagiye zitubanziriza bakoranye neza niyo mpamvu ayo masezerano yabayeho 2014 kugeza n'ubu akaba akiriho niyo mpamvu Rayon Sport yagiye igira ibihe byiza nuko izo komite zakoranaga neza na Skol ndetse natwe komite yakiza yasanze n'ibiganiro byari byatangiye kugira ngo aya masezerano tumaze gusinya akomeze twe rero dusanga komite zatubanjije zarakoze neza zaragerageje kugeza uyu munsi natwe twazakomerezaho cyo tuzakora ni iki kugira ngo imikoranire ya hagati ya Rayon Sport na Skol igende neza icya mbere ni ukubahiriza amasezerano mu masezerano hakubiyemo ibyo tugomba kubahiriza nka Rayon Sport n'ibyo Skol igomba kubahiriza nka Skol icyo bita mu gifaransa les obligations et les droits ibyo bigeze aya masezerano tuzaharanira rero nka Rayon Sport kubaha ibikubiye mu masezerano ndetse no kugerageza gukorana neza na Skol nk'umufatanyabikorwa wa Rayon Sport Women. Tukaba twizera rero ko tuzakomeza gukorana neza bigendanye n'igihe kugira igenda kigira imbere tukaba twizeza abakunzi ba Rayon Sport n'abandi bose ko imikoranire yacu na Skol izagenda neza dusaba n'abakunzi ba Rayon Sport n'abafana bayo gufasha Skol gukomeza gukorana natwe banywa ibinyobwa bya Skol nyuma y'icyo nagusubiza ngabo twebwe nka komite ihari ntabwo tubizi kuko twari tutaraza mu buyobozi ariko ndakeka ko nta nabyo nk'uko nayo yabyise amagambo kuko dutangiye kuza gukora negotiation no kuganira na Skol twakiriwe neza ntabwo twakiriwe nk'abantu basimbuye cyangwa baje harabanje ibibazo cyangwa amagambo nkaba rero nsanga ibyo ngibyo ntaho bitarabaye ikindi cyo kuvuga ngo Skol yashatse ibyo ntabwo ari byo kuko reka mvuge ibyacu amasezerano dusinyana arasobanutse Rayon Sport ni association yiyubashye yigenga nta rundi rwego urwo ari rwo rwose keretse rufite uburenganzira rwa leta rwaza kutwinjira muri management keretse abo bireba amasezerano yacu rero Skol ni ikigo cyiyubashye kandi mwumvise ko ubuyobozi bwubaha komite icyo ni ikintu gikomeye cyane so rero ntabwo Skol mu masezerano twasinye uko twayaganiriye izinjira mu miyoborere ya Rayon Sport hari amasezerano uko yanditse twasinye arasobanutse hari inshingano zacu n'inshingano zabo bazakora inshingano zabo dukore izacu ahavuga akabazo twahaganiraho tukareba uko dukemura ikibazo ariko ibyo ntabwo ari byo ntabwo amasezerano twasinye Skol izinjira mu buzima bwa Rayon Sport impande zombi zizakora icyo ziyemeje mu masezerano niko nasubiza Jean Claude hanyuma Claude Hitimana Jean Claude Kwizigira ntabwo turi bwirirwe tujya muri detaye aka kanya ngo tuvuge byadutwara umwanya kujya kongera kureba icyangombwa ni iki nicyo kumenya ngo buri mwaka Skol izajya iha Rayon Sport
miliyoni 200 zikuye mu bice bitatu amafaranga ya cash ibikoresho bya ekipe Rayon Sport Football Club ndetse nibibuga n'amacumbi na bar ibyo byose so nicyo nasubiza cyangwa ngo nicyo ngo kuvuga ama miliyoni 200 zirengaho niba harenga 1999 bitwari kubyandika hari ngo bizakwirweho si cyangombwa nuko ararenga wazashaka detaye yifuza cyane azaze kubiro tuzimuhe ariko ubu ngubu ntitwabijyamo ngo tujye guteranya dukuremo tujye kuvuga byatugora icyangombwa nicyo ngicyo tubabwiye ndumva ari cyo nasubiza Jean Claude. Yes, but I would also like to answer on the first question. I have not understood everything that the president has said, so I hope that I don't contradict you, Mr. President, okay. But what is the role of Skol in this contract? Where is it is different versus the contract that we had before? It has mainly to do with corporate governance. We are brewers. We are specialized in making the best beer. We are not footballers, and we have no knowledge about how to train football people. That is Rayon Sport's part. We also don't want to start buying and selling players. That is Rayon Sport's part. We know how to manage a business. We know how to be transparent in the accounts. Now, in the past, let's be straight. If we pay a certain amount in cash in the past, and the former management comes to ask 10 times what they have asked the year before, I think this is not very fair. When my daughter, I give her a monthly allowance, my daughter to go to school, and then suddenly she comes to ask 10 times what she consumes the month before, I think it's my right to know what she does with that money. I need to have an insight in that. Why do you suddenly need 10 times? Even a country like Rwanda or an NGO, when they get grants from outside, they are obliged to give some transparency in the use of their funds. And that is the role of the Rwandan Governance Board. At a certain moment, Rwandan Governance Board, RGB, they intervened to make sure that Rayon Sport had this transparency in their accounts. And we had the same demand as RGB, as ourselves. And I think the role in the contract now is making sure that we have transparency in the use of the funds. Nothing more than that. That is the only difference, except of that the amount is a multiple of what it was before. It is not 10 times, but it's a multiple. Why are we not specific about how much we exactly give? Because from one part it's cash, and from the other part there is this value added things through the Natura. How are we going to valorize that Rayon Sport trains every day on our football pitch? That is very complicated to valorize, okay? Why are we not specific in the amounts? Look, there are so many rumors around. And when other sponsors announce amounts, I am pretty sure that they are not talking only the cash itself, okay? So there is no advance for us, both parties. We have no advance to be super specific in public. If we are very specific to ourselves and we have the transparency amongst us, that is more than enough. Because people, when they hear big amounts, they might start dreaming that they can suddenly ask 10 times the salary that they had the month before. That is also not what we want to do. A club
the amount that is given in cash to the club is not only to pay salaries. A club has a lot of other costs that needs to be covered, and we don't want people to think that suddenly Rayon Sport has a cash machine where they can go with a banking slip and take money out of the wall. That is not the case, okay? So that is the reason why we are not super specific on the amounts. Ku ruhande rwa Rayon Sport ifitanye amasezerano na Skol, ayo niyo tuzubahiriza. Ferwafa yafitanye na Bralirwa, ntabwo ari twebwe. Nkeka ko twe tubona ko nta kibazo gihari, n'icyaba cyavuka nkeka ko hari clauses mu mategeko ya Ferwafa yabikemura, nta kibazo kizavuka.